Reka mbasuhuze cyane mwese bakunzi ba shene yacu ya YouTube, by'umwihariko mbifurize kugira ibihe byiza mu mwese mukunda Think Again. Umwe mu nshuti zanjye witwa Rwigema Pacifique, mbere y'uko nandika Think Again, yagize gutya arambaza ati: "Mbese Mr. Think Again, utekereza iki ku ngingo irebana n'ikimenyetso na kuka kizakubwira ko wamaze kubona uwo muzashakana?" Nuko nanjye mbitekerezaho ko kunsanga uko byagenda kose, nubwo hari ababana mu buryo butunguranye, ariko iyo wamaze guhura n'uwo waremewe, nta kabuza amarenga y'uko muzamera aguca mu bitekerezo, cyane cyane bishingiye ku bikorwa bye bya buri munsi mu nzira muba muri kunyuramo mwembi. Ikaze kuri Think Again ya none, muri kumwe n'uwiringi Imana Patience. Umuhanzi witwa Mico the Best niwe nigeze kumva aririmba indirimbo ye yise Uwo Naremewe. Ni indirimbo avugamo amagambo ashimangira akanyamuneza buri wese yiyumvamo nyuma yo kubona uwo yaremewe koko. Ni ka kanyamuneza wumva muri wowe nyuma y'imyaka ushidikanya niba koko waremewe yaba kiri muri iyi si. Ni ka kanyamuneza wiyumva muri wowe nyuma yo kwakira invitation y'uruhuri zaba wigeze kwinjiza mu buzima bw'amarangamutima yawe. Ese ku mugani wa Pacifique wambajije iki kibazo, ubundi uzabwirwa n'iki ko wabonye uwo muzamarana ubuzima bwawe bwose? Nta gushidikanya, muri wowe nkimara kubaza iki kibazo hajemo urunyurane rw'ibitekerezo biganisha ku gisubizo. Icyo utekereje uze kukitwandikira muri commentaire, natwe tugisangire nawe nyuma yo kubasangiza uko nanjye mbyumva kuri iyi ngingo. Buri umwe muri twe yaba uri mu rukundo magingo ya yaba warunyuzemo, ariko kuri iki gihe akaba tuje ategereje uwo nyine turi kuvugaho, nta kabuza twese twagiye tugirwa inama zadufasha kugena uburyo bw'amahitamo y'urukundo rwacu. Zimwe mu nama zitugeraho ziturutse ku babyeyi, rimwe na rimwe bakatwumvisha uburyo tugomba gushyingiranwa n'umuntu umeze gutya wibunaka mu buryo butandukanye, mbese bakabikora badutekerereza cyane, bibagiwe ko imitima yabo babishaka batabishaka ibiyinezeza atari byo binyura imitima yacu mu by'ukuri. Zimwe mu nshuti zacu nazo nuko zibigenza, ziti nyabuna ntuzashakane n'umuntu umeze gutya burya nta kigenda cyabo. Uramenye abahungu cyangwa abakobwa bameze gutya burya nta babyeyi babarimo. Nyamara bakirengagiza ko nta mpanga z'amarangamutima zigeze kubaho na rimwe. Nubwo abacu batugira inama mu bijyanye n'amahitamo, rimwe na rimwe natwe hari ubwo tuyobywa n'ibyo tubona ku mateleviziyo. Akenshi hari ubwo tuyoba kubwo ibyo tubona mu mafilime. Amafilime aba yakinwe hagendewe kuri script yanditse akadomo ku kandi. Tugashaka guterura ibyo bakora ngo tubizane mu buzima bwacu, nyamara twirengagije ko kuba mu isi y'amarangamutima iyo uzanyemo ibya script bizamba bireba ukumirwa. Muri aka kanya nimo ndavuga amafilimi, ariko nirengagije ibiganiro binyura ku maradiyo no mu maprogramu atandukanye. Ndavuga ibi kandi nirengagije abadusezeranya ko bafite mu kazi kabo kudushakira no kuduhuza n'abakunzi b'indahemuka, tukaba muri ibyo imyaka igashira indi gataha. Hari benshi bazakubwira bati umufasha mwiza n'uzaza avuga gutya akora ibi bikorwa runaka, simbihakana ko byaba byo koko. Ariko nziko byose aba ari ibitekerezo ndetse no kungurana inama, kuko ntago biba byoroshye kumenya ahazaza hawe ndetse n'aho undi muntu muba mumenyanye mwese muri bakuru. Ni muri ubwo buryo rero nanjye ngiye kubagezaho ibyo ntekereza bishobora kubimenyetso bikomeye by'uko muri kumwe ari we wawe koko. Kwikubitiro ndimo ndabona wa wundi uzashyigikira akanubaha inzozi zawe, ariko bitavuze yuko ari wuzirukanka inyuma y'inzozi zawe. Gusa uwomvugaho ntago ari wa wundi uhagarara ngo arebere yigize nk'aho bitamureba, oya. Ahubwo mvuga ni wa wundi uzumva ko kuba inyuma y'inzozi zawe nta kabuza ari igikorwa cy'ibanze, ndetse agahora iteka gutera imbaraga zo kudacika intege kurusha undi wese wabikora. Iteka mu magambo ye uzumva kongerera akanyabugabo aho rukomeye, aho kukubwira yuko isi yakwiyubitseho. Buri munsi azaterwa ishema n'uko ukura mu bwenge kurusha uko wari uri umunsi wa mbere mwinjira mu rukundo. Ingingo ya kabiri isobanura uzakubera umufasha mwiza, iteka iyo muri kumwe ntago aba ari babura baje. Umuntu bita babura baje iyo muri kumwe ntabura utumurangaza. Ngaho buri kanya urutoki ruba rurekereje kujya muri screen ya telefone ye, muri make aguha amasaha akakwima umwanya we. Baba burabaje batera kubabaza imitima, bagatera kuburirwa urukumbuzi. Kuko n'ubundi umuntu si umubiri tubonesha amaso, ahubwo n'imbuto zibimukomokamo. Ibyo ni nabyo bikwirakwira mu bwenge bwacu, bigahesha imitima yacu kuzuramo amarangamutima ari nayo atera urukumbuzi. Nyuma y'umukunzi umeze nk'uwo navugaga, haraza undi ukomeye cyane ufite igisobanuro ku hazaza hawe nawe. Ni wa wundi mu buzima bwe bwa buri munsi aba afite imbumba ifatika y'inzozi ze, aho kubaho gusa byo kwiberaho gutyo. Wa wundi uzi kugena ibyibanze bimufitiye umumaro by'umwihariko mu bwenge bwe, aho kubaho atekererezwa gusa. Rimwe na rimwe uruvange rw'iby'ingenzi binyurana mu bwenge bwe hari ubwo bishobora kuba bisa n'ibyo nawe ufite muri wowe.
cyangwa se bikaba binatandukanye. Ibyo ntacyo bitwaye, icy'ingenzi nuko biba bihari. Uyu mvugaho nonaha ni wa muntu uzaba ufite ukuzura n'uburinganire bw'amarangamutima ye, adategereje kuza kwawe bityo ngo abashe kubaho muri wewe imbere. Indi ngingo izakubwira umukunzi w'ubuzima bwawe yirakomeye ni ukuri kose. Nimwe muzikunze kubura mu bantu bo hirya no hino mu isi, abatari bake kuyigiramo bibafata igihe, ariko nta kabuza nayo ni ingenzi mu gukora amahitamo. Iyo ni ingingo ijyanye no kugira icyizere. Hari uwigeze kuvuga ngo kwiyemeza gukunda umuntu nyamara uzi neza ko nta cyizere umugirira ntaho bitaniye no kurira umusozi muremure nyamara uzi neza ko utazabasha kuwimanuraho. Icyizere umuntu aragitsindira ntago agihabwa nk'uko duhabwa ibiganza. Urugamba rwo kucyegukana ni ukumenya ko muri wowe harimo imirasire y'icyizere. Icyo ukora ni ukuyiha umwanya maze igakuraho, ugahorana ibyiringiro bifite ishingiro. Igihe kikagera ukagira icyizere kidafite icyo gishingiyeho, ahubwo ari kimwe mu bigize imikorere y'amarangamutima yawe. Nubona ukurasamo iyo mirasire, uzamenye ko ari wo ukeneye kugira ngo icyizere muri wowe kibashe kugaba amashami. Ikibazo benshi bahura nacyo ni uko kuva ku ikubitiro ry'urukundo rwacu tutabasha gutandukanya kwizera umuntu no kuba intungane kwe imbere y'amaso yacu. Ibi bituma twumva ko kuba twizeye umukunzi bivuga ko atazigera kosa na rimwe. Hamwe twumva yuko nta na rimwe azavuga amagambo atubabaza, nyamara si ibyo dukwiye guha icyizere, ahubwo dukwiye kwizera ko nyuma y'amakosa azagusaba imbabazi, nyuma yo kukubabaza azacira bugufi kukunezeza. Nubona usa n'uwo uzamukomeze, nta kabuza uwazaba ari ukeneye. Indi ngingo izakubwira ko wamaze kubona uwahoze utegereje mu buzima bwawe iteka, nubwo mwaba mutari kumwe. Ntabwo uzumva ufite ihungabana n'umutima uhagaze, ahubwo uzumva ukumbuye kongera kwisanga mu bihe byiza muri kumwe, kurusha kumva hangayikishijwe n'amashusho y'ibikorwa arimo gukora, nyamara nta makuru namba yayo ufite. Benshi bagira umutima uhagaze y'abakunzi babo bagiye kure yabo, wenda nko mu ntara, mu kindi gihugu, se kubwo impamvu zitandukanye, mbese kure yabo hamwe bigoye ko bahura amaso ku yandi. Iyo bimeze gutyo rero, aho niho mwembi mutekereza inzira zo kuziba icyo cyuho mufatanyije aho guhangayika. Mu bihe nk'ibi ni byiza ko mwiha gahunda, mukongera umwanya wo kuvugana ku masaha mwemeranyijwe, mukagabanya gukoresha inyandiko nka za mesaje kuko ntago zisobanura neza ingano y'amarangamutima yanyu. Nubona ugufasha mu kubaka ubwo buryo bwo kuziba icyuho ndetse n'ubundi mushobora gutekereza, uwo ntuzamure kure, nta kabuza azaba ariwe wawe kandi azabuwe ibihe byose. Indi ngingo kandi ikomeye cyane, hari benshi bibwira ko bamaze kubona uwo bazabana ubuzima bwabo bwose kubera ko bahuza muri buri kintu cyose. Hahandi uzatera ako kanya kakwikiriza. Kuri ingingo ariko, abenshi bavuga yuko abarimo ingaruka zo kuba harimo icyitwa dominance y'umwe muri mwe, cyangwa se hakabamo kwigengesera ngo utavaho ubangama. Nyamara uko kwigengesera ni kimwe mu bibuza ubwisanzure bwo ngo urimo kwigengesera. Ni ngombwa ko mu buzima bw'urukundo tutagomba kuzitirwa n'ishusho duha gukundana. Ngo bitubuze gutanga ibitekerezo byacu, ni byiza ko dutera iyo ntambwe, kuko umufasha mwiza n'uwo muzafatanya aho kugufasha gusa. Hari indi ngingo itera benshi kujagarara no kudasobanukirwa mu bihe by'urukundo. Ntabwo ari ngombwa ngo nibadukundana bisobanure ko nawe ugomba kuba inshuti n'inshuti zanjye, oya. Si ngombwa ko nanjye mbe inshuti n'inshuti zawe, biramutse bibaye byaba ari umugisha, ariko bitabaye ntibikwiye kuba intambara. Ko nawe mujya kuba inshuti ntabwo byaje gutyo, byafashe umwanya ndetse n'impamvu zifatika. Ngana ku musozo, ingingo ngiye kuvugaho irajyana n'iyaduka ry'ikoreshwa ry'ikoranabuhanga nka internet. Muri iyi minsi isirimo abantu benshi bazwi mu buryo bubiri. Hari umuntu wo kuri Facebook, hari uwo kuri Twitter, hari Instagram ndetse n'izindi social media zitandukanye. Hakaba kandi n'undi muntu mu yindi shusho ari wo mu buzima busanzwe. Ni byiza ko nubona umuntu uzaba we wanyawe, kurusha uko yarwana intambara yo kwigira wa wundi ari we kuri internet, nta kabuza uzamuha agaciro, uzamuha umwanya mu mutima wawe, kuko azaba ari ukeneye kurusha wa wundi ubonesha amaso ariko utamukozaho ibiganza. Muri Think Again y'uyu munsi, reka mvuge ku ngingo ya nyuma muzonahisemo kuvuga. Umuntu uzakubera umukunzi w'ubuzima bwawe iyo mushwanye kuko bibaho, ntago muhangana ngo mwemezanye, nta nubwo murwanisha amagambo no kwitana ba mwana, ahubwo iteka mufatanya kureba ikitagenda bityo mukerekeza ku mwanzuro ufatika kuri iyo ngingo. Amagambo who is right and who is wrong mu mvugo zanyu aburirwa umwanya. Ninde uri mu kuri, ninde uri mu makosa, ibi bisimbuzwa no kwibaza muti niki kitameze neza, ni gute twagishyira ku murongo. Umugabo umwe yaravuze ati, intambara abakundana nyabyo bagakwiye kurwana ni uguhangana n'ikibazo bahuye nacyo aho guhangana bo ubwabo.
ni uruvange rw'ibitekerezo bitandukanye. Niba nawe wumva igitekerezo wakongera kuri iyi ngingo gishobora kudufasha kugira amahitamo meza y'uwo tuzabana, ntuzuyaze kubyongera muri commentaire. Mbashimiye umwanya wanyu mwafashe mukabana natwe. Nitwa Uwiringiyimana, patience, think again.